Uganda Samara ni mwagazi Indepanda. Indepanda ni akanda. Uganda Samara ni mwagazi Indepanda. Indepanda ni akanda. Uganda Rurengana ni mwagazi Indepanda we. Indepanda ni akayibanda. Nzasiranga jama ni mwagazi Indepanda. Indepanda ni akayibanda. Ngari na mutanza ramutsa. Ningogazi Indepanda. Nabakora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe ku butaka bw'u Rwanda bazwi nk'abazunguzayi bacururiza mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali baturuka mu murenge wa Mageragere mu kagari ka Mataba barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'ikimenyane ikene wabo kirimo gukorwa n'abayobozi b'inzego z'ibanze aho barimo kubarura bakora iyi mirimo yo gukora ubu bucuruzi ngo bahabwe amafaranga yabafasha kwiteza imbere batandukana n'ubucuruzi nk'ubu ngari ko bo bakaba barimo gushyirirwaho amananiza yo gusabwa kubanza kwishyura ubwisungane mu kwivuza bw'umwaka wa 2023 gutanga ejo heza ingana n'igihe cy'imyaka ibiri ndetse no kuba barafashe inkingo z'icyorezo cya COVID-19 ukareshatu hari amafaranga yasohotse agomba guteza imbere abakarasi kwebwe kwagiye ku murenge baratwandika barangije kutwandika baratubwira ngo ibintu ngo birapfuye ngo nidutahe bizakorerwa mu midugudu tugeze mu midugudu baratubwira ngo kwa gatano nitujye mu nteko batwandike tugeze mu nteko mudugudu araza aratubwira ngo icyitonderwa hari itangazo ryasohotse atubwira yuko umuntu utarishyiye mituweli ya 2023 atagomba kubona ayo mafaranga arongera tubwira yuko umuntu utarishyiye ejo heza ngo yizigamire imyaka ibiri atagomba kubona amafaranga yongera tubwira yuko umuntu udafite inkingo ebyiri za covid atagomba kubona ayo mafaranga sinibaza nimba mu yindi mirenge cyangwa niba perezida yarasohoye amafaranga mu gihugu ngafasha abantu batubwiye yuko ari amafaranga ngo umwami kazi ya yazanye mu gihugu yo kugira ngo iri ya nama izabe
nta mukarasi ukiri mu muhanda ateza imbere abagore banabivuze no kuri radio ahantu hose barimo barandika no kuvuga ngo ayo mafaranga igihugu cyarayatanze ahantu hose barandika ayo mafaranga n'igihugu cyatanze kugira ngo bakore akajagari mu muhanda umuhanda use neza tutazunguza mbese buri wese agira hajya kwicara ageraho yicara acuruze akajagari gacike n'abashitsi batazaza bagasanga twikore udutaro turasana mu muhanda ikigomba gukorwa nuko mwatuvuganira ubuvugizi ntago muhanda tuwifuza kuko umuhanda sina mwiza si mwiza kuba twirirwa mu muhanda tugafungwa tukajyana kwa kabuga tukambugura ibyo dufite ntabwo ari uko tubikunze ntabwo tubikunze ariko ikibazo ko leta ishaka kudufasha ngiduhe ubufasha tuve mu muhanda inzego zibanze zacu zikabyanga ni ukuvuga ngo icyo twifuza ni uko natwe amafaranga bayaduha nk'abandi natwe umuhanda tukawuvamo mu yindi mirenge ubundi ikintu bari gusaba ni nomero z'irangamuntu ni nomero za telefone yawe ariko noneho twebwe bari kuduhamana niza y'ubushobozi tudafite urumva ko n'ubundi ubuzima ni bwa bundi buzakomeza kuko ntago wakwicara ngo umwana akurire mu maso kandi ufite ubushobozi bwo kuba imbaraga zo kugenda uzagenda nubundi ubwo uko bizaba ntago ubwo ni Imana ibizi twebwe nta kindi kintu twarenza hakwibazwa nimba ko kaya makuru yaba ari impamo aba baturage bakirirwa ayo mananiza kugira ngo babarurwe ibyatumye tuvugana na Poleon Nsabimana umukuru w'umudugudu wa Karambi mu kagari ka Mataba na washimangira ko kubarura ababazunguzayi birimo gusabwa koko ibi batangaje akaba ari amabwiriza bahawe n'ubuyobozi bw'aka kagari kamata ikisabwa nuko umuntu yakagombye kuba yizigamira muri ejo heza ikindi turi kubakangurira turi kubabwira tuti umuntu ugomba kwishyura mituelle de santé yakagombye kwizigamira umwaka uri imbere cyane cyangwa se akaba yaramaze kwizigamira uyu mwaka kuko dusigaje amezi abiri kugira ngo umwaka wa mituelle de santé ube uvuyeho uburangiye dutangiye undi mwaka ayo mabwiriza mu by'ukuri natwe twayahawe n'urwego rukorerwa kagari mu rwego rwo kugira ngo byibuze umunyarwanda uwo ari we wese abashe gukora yumva atekanye kandi anizigamira afite na kina ejo hehe mu gihe uyu muyobozi w'umudugudu ashimangira ibi ntavuga rumwe n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Mageragere bwana hategeka Imana Sirasi kuko ku ruhande rw'avuga ko barimo gukora rino barura rigamije kugira ngo bamenye abakora buno bucuruzi nihaboneka umushoramari bari babasha kubashakira inkunga ngo naho ikijyanye no kuba babarurwa ngo bazahabwe amafaranga ngo byo ntago ariko bimeze amafaranga hariyo kubaha ni ukugira ngo tumenye abariho naho bakorera kugira ngo isaha iyo yose twabonye siko twashatse kubahuza n'ibigo by'imari kugira ngo bibafashe tubashe kuba tubafite ku buryo bunoze ibindi biri inyuma y'ibyo nta bihari rwose ku murongo wa telefone kandi twavuganye n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge bwana Emmy Ngabo Nziza ashimangira ko bino bidakwiye ko umuturage mu kubarurwa atakagombye gushyirirwaho amananiza ateye atyo nta mananiza yenda arimo ahubwo ibyo bishobora kuba birimo gukorwa cyangwa se bivugwa nta kuri kurimo kuko nta muntu nta ubarurwa ategetswe no kumenya no kujya muri ejo heza cyangwa se kuba yarishyuye mituelle de santé uwavuga ko ikijyanye n'ubucuruzi bwo mu muhanda cyangwa se abazwi nk'abazunguzayi ari umukoro wananiye umujyi wa Kigali ntago yabaciye nk'amabere kuko higeze no gushyirwaho itegeko ry'uko uguriye umuzunguzayi ndetse n'umuzunguzayi umugurishije bahanishwa amafaranga 10,000 mu rwego rwo guhashya ubu bucuruzi ariko kugeza uyu munsi wa none nubwo hari abahabwa inkunga zibafasha kujya mu masoko yubakiwe aba bakoraga ubu bucuruzi usanga umunsi ku wundi aba bacuruzi barushaho kugenda biyongera hakibazwa ikizakorwa ngo be babasha guca buno bucuruzi mu gihe ubuyobozi bwo buvuga ko buno bucuruzi butemewe bika Indepanda, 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 Indepanda,
Indepanda. Gororiyoza uherutse gutangariza BTN TV ikibazo yagize ngo nyuma yo kurokoka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ubwo yaje gutabarwa n'inkotanyi akaza gutura muri Kicukirano mu murenge wa Gatenga ngo ariko nyuma yaho ubufasha bwose bwatangwaga n'uyu murenge ngo nibabashe kumwibuka yongera tangariza BTN TV ko abaturanyi be bagomeza kugenda bamuhohotera bamutoteza byato na hato kugera naho ngo mu masaya nijoro bamuteraga amabuye gunetse n'ubwiherero yifashishaga nabwo bakaza gufata ipiki bakaburimbura nkuko yabidutangarizaga icyo gihe Tamunane navuye hangiye gusenga ngarutse wese nyisize ari nzima sanga bayikubisa amafuni bayiroboye gutyo navuga turi umusazi we niko wabaye kandi ushinzwe umutekano naraje ndabimwerekana nayifotora ari nabwo mpingu two dushyimbo inkoko zikajya nkasubizamwo kabiri Nuko ntegereza ko yabwira shefu umudugudu ariko ngo yaramubwe ariko nta kintu babikozeho. Bwakwira ninjoro nkajya kumva nkumva amabuye kumabati kumadirishya barakubita nge nkacungana n'uwaca umuntu uze muri giriyaje ngo wenda sange mu nzu. Nasaba gafarije njyewe ko yampinzu y'abana kugira ngo babemo babemo ntensige mwabo bana kuko bo gusigara bandagaye nkuko nandagaye uyu muturage nanone yongeye gutabaza avuga ko nyuma yo gutanga amakuru ndetse avuga n'ibibazo yagize kugeza ubu ngubu umuyobozi w'umudugudu nawe amumereye nabi ngo na service ashobora kumuha ngo yewe yirirwa nawe amutoteza amubwira amagambo mabi nasubire ngaho yavuye ngo nanone niba nashaka yongere ahamagare itangazamakuru arasaba ubufasha ndetse anishinganisha yewe ibibazo ngira kuva nakira ibibazo mu matangazamakuru yewe baragumye bashyiraho itoteza n'ububanyi by'inkoko barayimpuguza ari izanjye naraziguze
banyiciye kuva tuwarete iraho nta mu nabayobozi barayinyubakira nukwihagarika mukadobo byabari bikomeye byabari byoroshye uko nabitangaje rwose ubu ngubu bahise bangirira umushiha nta serivisi bampa baranyica burundu nabwo bankorera serivisi nkuko nyishaka bari kunyiciramwo ngo nzarambirwe ngende bitiye ni kugira ngo yongere inkorere ubuvugizi byahuhukiye ko ngo nazanye ngo itangazamakuru nimundwaneho kuko nimwebwe abanjye nimwesigaranye nimwe muryango wanjye ndabona ntaho ndi na karuru tega bamere n'abana inzu basi wendage bandeka abana banjye bazabona aho baba. Nyuma yo kumva ikibazo cy'uyu muturage twifuje kumenya icyo umuyobozi w'umudugudu wa Gasabo akagari ka Nyanza avuga. Hakizimana Justine twamuhamagaye kuri telefone atubwira ko uyu musabye Imana Gororiyoza ngo afite ikibazo cyo mu mutwe ngo kandi itangazamakuru ngo atari ubucamanza ngo ndetse BTN ntago ari urukiko. Ibi ngibi yabidusubije muri ubu buryo. Ibyo avuze kuri BTN ntago yigeze avuga izina ryanjye. Urumva wavuga ati ni mudugudu umeze gutumeze gutyo ubona afite ibyo byose afite ikibazo by'ukuri n'icyo mu mutwe kuko ntabwo muri abacamanza niba umuntu azajya azagahubuka akaza aho ngaho niba bigenda yahindutse urukiko ntabwo mbizi.